Cyane n'ubwa mbere ngiye guperforminga imbere y'abantu bishyuye ibihumbi icumi
ahantu hameshe general performance ni 500 kandi nabwo nago bayanishiye yose umeze mute muraba sirimo cyane sasa njewe ikintu sinkunda ibintu bya bigomba guhinduka naga ari uyu munsi ndi ugombe ndi buvugeho gusa nago navano nagize ikintu mvuga cyagomba guhinduka abantu hari abishyu 10 5 hari na 2 ndifuza ko ni urumwaka utaha abantu babiri ibintu byahinduka mukajya mu kindi cyishuro cy'ubudehe mukishyura ni buru 10 nago muzumva mufite ishema sasa njye nakuriye ahantu mu buzima bw'icyaro buryo ubuzima bw'icyaro n'ubuzima bw'umujyi mu my friend buratandukanye butandukanye cyane ku bantu batabizi byonyine mu bibero yose yaba mu mashuri yaba mu bintu bitandukanye ubuzima bwo mu cyaro n'ubwo mu mujyi babitandukanye iyo ukigera mu ishuri ry'abakire byonyine zino ubanza kumva birabanza reka gukurura Green Hills Academy ukagera amazi ukajya kureba se Green Hills Academy ni ibiki wagera kuri gate usanga aho tugamba tuje tukwakira welcome to Green Hills Academy iyo uje mu kigo imbere usangaho ibyapa bikwakira there is no use of mobile phones but you can use laptops n'utuntu twiza turi class kamenya ngo nihura computer ziremewe ariko agera mu cyaro izina ry'ikigo rirabanza reka guhura Limited Community Development School kugishuri gitaramo n'imitereri kajya kuri rebo niyo ukigera ku kigo amagambo yanditse kuri gate yagusubizayo gataha iri shuri ryubatswe ku nkunga y'abatarere n'ababirigi mu rwego rwo guteza imbere mayibavu none iyo wijemo mu kigo imbere amagambo agwakira yakeye yanditse ku byapa nayo ubwayo aragutungura kirazira kwihagarika ku nkuta bivuze ngo mu biteho biremewe si ngombwa gukoresha toilette nibaza abanyeshuri bazana mu ishuri biba bitandukanye ntabwo babihuye n'umwana w'umukire mu bana b'abakire mu kigo mwarimu iyo yinjiye akana karaguruka k'ifitiye confidence please teacher I have a question yes David which question do you have David yanze kumbwira password ye wife akana kana babaye ngo banze kumbwira password nakubwira ko nigaga ibyo nabimenye ngeze i Kigali ariko agera mu cyaro ibibazo bazajya mu ishuri mwarimu arinjira umwana agahuguka ngari mpamagara mu kinyarwanda ngari mwarimu agaceceka ngari mwarimu agaceceka barusha imana amuhamagara mu izina eh hari imana ufite icyo kibazo karawudi yana ntanutse ngo ndareba nk'agasa mu nyiga eh karawudi yana mu cyutse mugenzi wawe umugenga nabitse umusururu nsanga cyawe umweye bigana n'imisururu mbakira ibintu byabo byose byari byiza n'abakene babitandukanye binyibutse igihe kimwe nigeze kujya gusura umwana twiganaga muri klasi imwe umwana bari abana b'abakire tu noneho ngezeyo mbona ibintu bakora nshaka nanjye kubyigana ngeze mu rugo nagezeyo nsanga mu rugo iwabo akana karatese kariteteshe utuntu twose karinji ni nk'ari ubutegeko mama nde banguriye ji ya oranje kandi nshaka iya pome we katagure Jeru je kumugira prome kuki wazanye ya orange bakazanye ya orange yageze bazanye ikonje kandi nje sinshaka ibintu bikonje sinari muze yita konje kado gasubiranye sasa ndavuga okay nanjye reka ngende mikore mu rugo nshaka kubikora mama muri iki jimbe yo nari imbe yo muri icyo gihe nanjye ewa nangeze bagenda nyene nsanga amarahari mama kera gikoma ko cyaguye mu muserebanya nyimwe kavu numeta kira ni cyaso aho cyaguye amaka agacuramo ndaje ndavuga none se mama ko cyaguye amaka agacuramo niko mubwiye ndavuga ndaje nanye nani abantu cyari kiri maze mfikire mama ihene za kiganzemo eh za kiganzemo icyo ngicyo gihe boy yora amamimirwa ibi hani imyanzuro yafatwa mu bakene namishe nyiki bihari abakene twabibanzeho katubaveho tujye no mu ijambo ry'Imana ubundi muri bibiliya haranditse ngo Yesu satani yaramushutse ngo afate amabuye ayagira imigati amazi ayagira divayi gusa Yesu n'umuhanga ibyo ntabwo yabikoze ndibaza nka Yesu yaza gufata amabuye akagira imigati amazi akagira divayi byari kugira ingaruka ku buzima bwose turimo uyu munsi mbereye ahantu ibintu byose biba byaratandukanye ibaza nk'abantu ni ukuvuga ngo tuba tujya kubaka tukubakisha imigati ukabyuka mu gitondo uri umuyedi cyangwa umufundi wajya ku kazi ukubakisha imigati sasa ikibazo cyari kuba ku bantu bamwe nonge ngira abasore muratubeshe umusore aza akakubwira kandi ubugongo aba yagutomboye ubundi
turazakubwira ngo utege igisabo igisabo nzi neza kuri umunyarwanda urakize uko kimeze umutwe umeze ngo imagine ukuntu umeze igisabo nikigira amaboko ntawo kugira nuko n'amaguru kigira utegereza ukuntu uteye muri make ngewe kujya kumbwira gutyo wazi uko ngo atishemeze n'ibindi utabe ko bishakiye na tangawizi basanga wabyemera akuze rero ibintu byose ari igisabo zigiyemo amata y'inkara Senderi ibashiriramo icyarimwe ngira ngo tu